Nanje barambwiye ngo abatinganye barambwiye mbikwibwirire ngo Mike Mob genda wambare use neza ujye gukora sauna uri umusore muremure wakoze ibyuma rwose turabibona nta kibazo zigera ugera turi kumwe nawe ndavuga rusuko muzankora ibiki kumbe tagete yari kunchurika genda bwiye nuko ndo ndasaba abantu mbabaza mwambabariye koko mwabanyarwanda mwe niba narabatutse urako hari umujinya uko bayirinde banyuje amafaranga nge nta rwango ndifite pe nawe dumba kwanza we ntago nagusaba imbabazi uri kigoryi urungurwo numwanda batimakacha bavuga cyakoze batimakacha yanagowe numvisha abana agiye no kumurogesha bora bagiye kumurogesha sketu we na kamaro we nuye minyawe bagiye kumurogesha da ese mwakacha uko muramurogesha ko nta kintu yigira muragera ngagira iki nubundi byaranze just family byaranze ibintu byose yakoze byaranze muramushaka yiki rankaye ngo ufite izina mu gihugu aho kugira ngo utekereze kuri generation y'abantu bakora muziki uri kujya kuvuga amagambo y'abantu ba makacha byarangiranye makacha ari ku murongo wa nyuma wowe nago ukika urwego rwanjye sky 2 nkubwiza ukuri wowe uri kugenda ujye guza amanyo na dumba mujye kogana simvuze nge amakuru mfite ku muhanda mbere ko sky 2 agira icyo cyo kwitura hasi kandi mu kwitura hasi kwiwe abantu bose babizi neza bavuga yuko zirari karande zose mugurukana ko muraziranye rero ske turi gungu ndamuzi yifasha avuga ngo nta hana nzinga urwana ufite surumeze gutyo naba nago nkuzi ndakwiraka rwo suru ufite nago nkiruza mana we namaze kukwibagirwa kubera yuko naje gusanga abantu bose bakuziye ibintu bavuga rukuri urabazimye reka mvuga ibi bintu amakuru nakwiye kumuha naje uvuga yuko urumva muyoboke gutameka ngo nugire ikintu uvuga ku makuru yabo wavuze iki none wagiye kwivuga ngo hariya ngo mumbare ngo mumfashe ngo ni namukamwe n'abantu ngo nze basimirize ngo uri ku rwego rwafata kuva utera rwego rwa kavukire mana kavukire twe dufite ikintu bita ngo power numukira kuri wazisi birangira muturumbura mwirukana kuko umuntu akoraga hose uyu ngubita ngo dev rev aha beka kariga kagira amagambo rev wewe ndakwemera ugira amagambo pe ariko mana ntago ngo mukompeta ni inyiga guhuma ngo ni sky bitewe nuko ufite ubushobozi ufite kalibure ubundi wari ku rwego rwanje ntago wafata umuntu nka sky tugeze kumugerera arange mana amafaranga yamereye umugore wa jepoli barayamuhaye ariko bamwe batanye njewe nari inde se hari ya kuruse ne yamuhaye je baba we ire baba bakose mana mwagimana kibyo ariko manje hari amafaranga n'amafaranga bigeze bamuhereza hari ya kuruna kiganjo bakuze na jadi bamuhaye amafaranga umugore je Pauline nuza fifi na nuza kigana ariko cyarasotsa abanyarwanda barakibonye ikigano wabonye kirariya ari amafaranga baramuhaye barongye baramwaka eh bari baramubwiye ngo baraza kumereza amafaranga igice ubwo nuko batasengeye nakoze eh bira nibyo kuri kamera se ni kamera barakubwira ati rero urabona ibintu meze nabi iminsi yabayizazi n'umungazi fari ni kibazo reka nkwereke ntago ndagwa amafaranga yose nakwemereye ndaguhama igice ujye imbere kamera tuyafite twese gara kara ya nyayo umu cya kabiri cyayo ugende nanjye nigende Yes, igitondo cyiza mwese mudahwema kuturikaho mudukurikiranye umunsi ku munsi mbone no kubaha ikaze ku biganiro bitandukanye bwacu tubagezaho ndetse mbabwira ngo komeze mujye muduha ibitekerezo bitandukanye ku nkuru zacu kugira ngo tujye tumenya ngo inkuru zacu haraburamo iki twakongeramo iki kubera ko ari mwe dukorera nimwe tuba tugomba guha ibyishimo bihoraho ngira nitwa muri Jason nge mukomeje kujya mubana nayo mu biganiro bitandukanye tubagezaho uyu munsi nagarukanye na kavukire bamwita Mike Mob shawa jongera kare Nyamirambo mwana zo trapa tazababara numuvandimwe kavukire ze Nyamirambo twiye to turi maso aha muri maso ni mujye muryama byo never sleeping ariko n'ikintu cyambabaje ni kimwe bro ni gute koko watekereza kwakora ikosa nka ririya mani muhiri wakora iki ikosa nka ririya ikosa se noneho ni ririya wapfurawe oya ndakwibikiye humura umenye ko iminsi ndi kwibara tuza ini akavukire Nyamirambo Mike Mob narakubwiye ngo ngiye ugitekereza kunkora ikosa rito cyane Yego ugitekereza kuri ikosa rito cyane
byo kumvuga witereje ibisiga nibishwe by'ibinyoni by'inyamirambo byose bigiye kumanukira utangira ko nawe uri ikinyange rero ngiye ntago ndi ikinyange cyakoze akabwiza kuri mana mana irwamo umuvandimwe sinzaho namuvanda uri ikinyange ngiye ntago ndi ikinyange kareka nago nabikivera nje ngiye nago nabikivera ibivera ibyo babikorora bizi nari kubwiye nago ndi ikivera muhe ejo bundi bwo naganira n'ababire banje urumva hani nyamirambo rwose ngira nkimba kubitega point ndabwira nari ku wundi mwana turabaza dukiza hamwe byatwara iki babandi bagira amagambo atawambwira ati reka vukire twega intego ni imwe no kujya tujye twataka abantu tubabwiza ukuri kubera ko ibintu bagenda baza kuko wabonye point abakavukire zatanze kuri Israel mbonye agahita azibwira ngo mujye gushakira Nyabugogo nyine kavukire twe tugenda dushinga ibirindiro dufashe tubashinga ibirindiro utwe twamazwa nka FPL aho ugeze hose hakabe uhashinga ikirindiro wigendera nakunde ngaye ngo ukore kavukire ngiye dorano nibereye umunsi ndakubona noneho mu mataratara rwose aya mwana ngiye nakubwiye ko ngiye mana ngiye bimeze nabi bro ejo natwerekaga telefone gatoya n'uyu munsi noneho telefone aya sha wize n'ujye ngiye uragira ngo watangire usubire nshimira n'aba diaspora mo barangandira umuntu ndajya bivuga nerabibonye mu diaspora agize ari yari gukandi mana kandi urunyenyeri ariko rwasurunye umuti izi ko ni amafaranga aje bro umuti mutera mana mbega amafaranga amafaranga y'ubu nararyoha araryoha fo sha nanjye bamahemo bamaye uko ndabazi nyine bandi ubwo nawe utangiye kwipanga akazanga sajya unshonera ukamvanira ku kanyenyeri nabyo inyenyeri mana inyenyeri yawe nitaraka ntago iraka niba utarakoze ibyo nta kintu ngiye wabuze umbwira ngo ugenze gukanda ukandira iki ngiye dushumi yawe ntabwo ukiri Nyamirambo ngiye mvuga niki nawe ahubwo ukiri nakubwiraga kandi namwe ntabwo mushimwe kabiri muyi si ngiye mankuru akura atangiye n'aka kanya rero ntabwo twavuga ngo turabibura n'ibi bintu ntabwo twavuga ngo turasereye twikomeze ngiye murahamagara uwo urasoza witaka nyombya yego uratangiye kandi ntabwo ndatangira ubundi wereka tujye dutangira neza tumeze abantu badukurikiranye bamenye ko kavukire nyine ngiye nta rwango erega niko ucyanjye ku kanyenyeri hari icyo byagutwa kuko kanyenyeri kanyise ukana mana ngiye reka nkwiyambe uzamagambo navuze kugira ngo ngiye bankanda kanyenyeri uri guseka oya ko ni guseka mana abantu nkamwe n'ahantu nagutangiriza wowe cyakoze ubundi abanyamakuru wagira nyine mama wanyu babyara n'umwe na fone yanjye kanyigutsimbwa wawe natangiye kuyibaruka yego twigenda ariko wowe kujya umboza gusetsa kandi mbese ushaka mbabare muhire ntese njye mbabara wowe reka tuba abantu beza nababwiye ko njye nashaka kongera kongera ibyo gutukana nabyibagiwe nsaba n'imbabazi abantu bose natutse babwira ko ngiye kavukire Nyamirambo ese ujye muri jenzi komedi ntiwaseka niba hano udasekera hano jenzi komedi ubuse ninde muntu uri muri jenzi komedi wambwira ko njye najya gusekera ashaka kuba ko abantu bose arimo badasetsa noneho baravuga ngo Nyamirambo aho kunsekera wampenera mana ngiye kugenza unsekere nyereka ibyo byinyo byawe urumva abenshi mu mwajya gukora imizi ndimi za muzikombesha hari ahantu mu maguru aba ari abantu njye wampenera mana muhina ariko wengera ugashaka kunzira kuri topi kandi ibyo bintu utangiye kuzana njye bane uri kubona mani ntibute se akundi niba akunterereje mani heze twakwikora ikiganiro twitangire ikiganiro kavukire hamagaye kavukire kana nayikupe ndaza kuvugisha rata kavu tukadege utunga smartphone utaherutse ndagaswe abari induru paka no gushyiramo akadege byananiye kudakorara urahita ukabona hasi yes iyi niyo kavukire Nyamirambo nigarukira mu mwandiko nta gikampani nakwamamariza njye twigarukira mu mwandiko ahangaha yego man ibi bintu noneho byo byamaze kurenga urundi rwego abanyitaga inyiga guhuma mwatangiye kubona ibimenyetso kugeza ubu ntangire kuzana topike bita ngo mu ndimo amadeni wongiyemo ideni yahagurutse avuga ubugambo ngo mbonamo inzara nako wabyiyumviye nako kari akantu kari jya kuri sitati yanjye ukareba umuhinda kwinginze kuri sitati yawe kariho pe uyu muntu mwise ngo ni intasi y'igihugu ngo ni umukoma amashyi ngo akoma iki mvuga ibintu byamuhe kugira ngo wamudunde kuri akuntu ugende kuri akuntu njye mbafite amakuru kavukire mbafite amakuru yanjye ni kure ku muhanda i Nyamirambo pfa kuba urahatuye wowe wamaze gusinya kontara n'abadayimoni baho icyo uzakora cyose muhire niba uragiye hari ahantu njye nzajya ngushyira kuri lisite da
mundi bama deni uyu munsi hajemo ikintu bitumuriro reka banze numvera yumve neza iraudio ndakwinginze yumve kanze banze numve nagifite nigeze kubona ejo ngundi cyaje cyande kuri rokete ngo ndumutinganye arongi va shit cyari gikeneye hit yarashonje ari nubindi bintu yarakina ari kubyo nta kintu bimbwiye kubera ku rwego rwiwe nyine ndarubaransinga ndarubara uba kunaguye inyuma cyangwa urahana eh nuko avuga ntago mbizi nyine n'urugero naringuha kandi uburyo namubonye meze uburyo nabonye avuga n'uburyo asa nabonye ko hari ibindi bintu bishobora kuba bimukoresha kugira ngo aze kwatura kumvuga yibyo ibyo se bara nibihagije ukigera ngo amuhire tukije ngo amwibwiraka tugiye kujya ngiye yatumye uyu muniga yandikwe rokete tu yende kuye rokete kandi rokete yende kuyeho irakomeye cyane kuko na wumvise neza yavuze aka kantu bitango ibintu bimukoresha ngiye none neze mvuga ni nibyo ngo ibyo unde kuye rokete imeze gutyo reka nze nange nkute yinde kuko ibi ngibi nagasuzuguru showbiz nagasuzuguru ariko ikiza kiwe nkunda ko idakara rwa muniga ariko mana wakwitsimba wagera kavukira aho wasinye sinye biracyahari kandi rakontara nago ugeze uyica nyamirambo ni iwanyu urumva izo za gikondo uriga yirukankamo bari abantu gwerukanka ba xdira mujyana ndaje nkubwira iki ngiye kuvuga kandi cyo kikubabaza cyane navuze ibintu byo kwagukomejeje ari ahantu urababara urumva skay tu ntago nkwanga ngewe nagusabye kugira ngo uhindukwe n'abantu bawe mana ikavukire nyamirambo ngiye ndee ibintu mu mihanda umutkuranje muhi yavuze ngo hari ibintu bimukoresha wowe maniga ngiye kuzana topic bita karande aho bita abantu bose bafite za karande mu iki gihugu urumva kandi wasanga uri ku mwanya wa mbere mu bantu bahuye na karande skay tu undi ba madeni urona karande wowe kuri karande uri liste ya mbere karande man urumva karande bwoko kiri karande episode ya mbere umenye neza ko umuntu azaza kurekira imiriro urumva nkaza kurekura amabombe yanjye skay tu niwe muntu uzaheraho amagambo agiye kuvuga yuko ngewe urumva ngo ufite ibintu binkoresha ubwo ni nkaho yagiye guhuruza abantu bose bafite ibintu baceka abantu ubwo bivuga ngo niba hari n'urwe rw'ugenza cyaha aruhamagaye ngo muze murebe ibintu akoresha kuko bariya bagenza ibyaha wasanga nanjye ari cyo yambonye ukinkoresha agatanya kukivuga kavukire nyamirambo ngiye nakubwiye neza yuko ibintu mwankure amafaranga ikintu kimbaza ni kimwe nuko avugira aba bantu bataranagoye ku mafaranga banyibye ntago bigeze baguhaho nta kintu kibiza guha muhi wenda nubwo ufite ibintu nawe karande yawe sibyo y'ukuntu nyine bakuvuga ibintu by'ibishegu ngo ari umuntu uzi gukoresha igihe ushegu cya mbere mu iki gihugu urumva uyu muniga urebye neza ubona adafite karande njye yavuze ibintu yakoreye abantu azamura amacana y'abantu babona amafaranga barakira akomeza baruga ngo ni umukire numva agenda akaranyije ahubwo wakwiye kuza ukanyegera aho kugira ujya kwiyongera kw'inyiga guhuma yawe ngo super manager ngo murimo murakora ibiganiro byo kugira ngo muzamure sosiyete y'abanyarwanda muvuga ibigambo nka biba bidafite agaciro ngwino ndebe ngiye kavukire ngo uvugire ukuri mana njye mvuga ukuri buri kintu cyose uvuga ni ukuri muhire ibi ngibi ndi kukwereka ahangaha windeba gutya ejo nzabona sketo wamuzanye ahangaha urimo urugira amagambo ngiye tuzaserera icano menye neza ko niba waravuze ngo ngiye kuza nkora nawe kugira ngo ujye tujye tuganiriza abanyarwanda ntabwo ari byo by'igishego ngiye nshaka kugeza ujye ugaruka kwicana aha nta gishego se keretse ubwo niba ariho ukizanye ngiye nta gishego ngira ngiye ndabwiye nuko ndo ndasaba abantu imbabazi mwambabariye koko mwa abanyarwanda mwe niba narabatutse uriya ko hari umujinya w'uko abayirinda banyibye amafaranga ngiye nta rwango nandi ufite pe nawe dumba kwanza we ntabwo nagusaba imbabazi wowe uri ikigoryi uru ngurwo ni umwanda kandi avuze ngo ntabwo uri butukane nyine satani arigiye rigatera umuntu nk'uyu muntu urumva turetse kubeshya koko ejo nabonye ibiganiro birimo apostinga avuga kuri uyu muntu avuga ngo skay tu ngo ni umuntu ngo wazanye ibiganiro ngo byawabagahe ese wabagahe nyine wabagahe aho wari nakubwiye ngo niba narabonye ni hariya ahantu nyine ukuntu wari ufite isura imeze nk'aho yakobanye urumva ubwinyo bwarasohotse imbere wagira ngo uri umuzimu uriya muniga skay tu mu minsi yashize mbere yo kuvuga ngo ngewe ukuntu asaga wabonye ukuntu yavuze wumva ukuntu yavuze yandesheho bombe avuga ngo ukuntu nsa bro ndasane ntabwo se ari abanyarwanda uretse ko nasa nawe wowe twe turi abana b'imana dufite isura isa n'abana b'imana reba neza icyanwa cyarashishe iyi ni po bro reba neza mana wagira ubwanwa bwana gukira ubwanwa ufite muhire yo kunungana njye turi kubona ubwa kuntu umeze uri guseka icyo ariko mari yo uvugana ari byo uyu muniga nta n'ubwanwa wagira ngo ungana gutya kubera yuko no kugira ubwanwa buzaze byabaye ikibazo sinavuga ibyo bita family issues
kubera yuko iskaito yarabyivugiye ngo ahanga no entertainment ntago nzigera nkuvuga ikintu kibije mu muryango wa pe ndabikurabuye kubera ko bwa uri hagije kuwavuga ibyo bintu yego karande zibanyuzura gukurikirana nanga kugeza ugera ugafata injuti yawe nakubwiye ibintu bya mbere bari bakoze kugira ngo bazane bica mede nyarwanda uyu bitaskaito urumva uyu ni umuntu wabaye victim ubitewe n'iki bita entertainment yarakoze afite kuri yarakoze no muhita rwa matindiri nagashondo rwa mamuza nyanga akomeje ikiganiro urakimuhaye rwa mabura no umuntu mwiza urumva wewe shuti yabo ba besto urumva amwitandera eh blend beat brett now producer blend beat nande amwibutse mane manega ariko skate uyu nguyu ni umuntu wipanga kazano hose agenda akinkusha ku bantu uza abantu bita ngo gwiziringa nk'inzoka abantu tarwiziringa nk'inzoka urabaze skate uyu nguyu ari muri ya family ya barabana ni umuntu uza mugahura hera kuva yaje mu Burundi ejo bundi kugeza inanga byatangiye nta kintu kimwe gera akora mane aragenda yikunisha ku bakire bamaze gushira amafaranga araba tarigendera ndakugeraza n'ingero urumva kuva yava kuri channel bitawo ZTV byagenze bite ejo bundi hanga ataze kubyibagirwa sinafite izindi channel ari reka reka cece kabara rege basanga nta bushobozi afite urumva yikunisha ku mukire abona ko yamwaka kazi yirwa mwamamaza ntose aci yavuze indura muvuga amagambo ngo umukire wanje ngo umukire wanje kuri ozisi byahehe nako byanaje muturumbuye ari rukanga na menari rukanga ajya gushaka cano kandi utibuke no akomana abantu banahaga mana muhire w'insekera ibi bintu ngiye kubwira uyu skaito urumva nuhera kuri uyu uyu nguyu ubita ngo batima kaca ni inshuti yawe nawe urumva kubyicara nawe ikoreho akomana nange nanye nzikoraho umva kubwira abo bantu urumva wiseka mwana JD nyuma yo gukora kuri cano sibyo bashaka kugira ngo bajye no kwindi cano baroga abandi bantu nafite ibitekerezo bizima ari barazanamo babikuramo baturumbure bavanemo mu nyamaze rega n'ibyo mvuga ibyo bintu n'ugacika kandi ucanga akundi uca ko kandi imana mvuga ubwiza ukuri nawe sinzi ikibazo ufite niwe mbese kandi ariko ko nyine subiza asa kubera ko mvuze amakaca ariko utangiye gutitira yese makaca nge nyinshi shuti yange naga shuti yawe se kandi mu ibiganiro baziranye se kuva cyane ejo bundi asa kubwira ngo gutera kamera tugende wajya kumuteresha kamera byari nibe ndo ari muri amushingisha iki kiganiro cyangwa ryari eh iki kiganiro cyangiza no ryari wowe namakaca eh nabiganiro ufite kuri cano nabiyari nese ari kubura nibiki akuri ushaka kugira ngo kandi ikigoryo abantu bajye kuri YouTube bajye kureba ibintu ibi ni ko bwa nga icana no bita ngo icana turimo turagwita mu entertainment bati makaca afite ibigani nawe yakoze ushaka guhakana ibi ngiye yego kwera ko skate uyu nguyu urumva ni inshuti y'abantu ejo ntabwo bajya mu Burundi yaje kamusereza ngo bahuye yasinze ngo agenda ati byatsi ngo yabaye byatsi indi wo ntacyo kiganiro kibonye umva amakuru ngiye ndikura ku muhanda mbwira yuko skate uyu nguyu nyuma yaho bagiriye mu Burundi urumva bati makaca yaje yasinze yabaye ibyatsi banga yuko ninjira ababonso bamusiga hanze bavuga ati iki ni igisazi yari yambaye n'ikabutura ngo yambaye na bodaboda ibaze umusitari wo mu Rwanda urumva mani ngiye kangubwiza ukuri muransebye nubwo ngiye kavukiye urumva mba nambaye brampa yanjye nyine nkaho ngiye icyo bita ngo iyi sisiteme nyine USA investigation manega nge ndiyaminiya urumva bankora chick take hirya no hino yego kugira ubona amakuru neza igomba kuba nyine uri ku muhanda surete ngiye unabaye CID ubu ngo CID kavukire nuko shaka ujye ugongera iryo zina ryanjye CID kavukire CID kavukire bakakaka tugiye kuri kibita CID kavukire Nyamirambo ako kazi ni urako kongeyeho ngiye ubu ngiye nabaye CID Nyamirambo kubera yuko ibintu ngiye byose bibera Nyamirambo sinyatire bagiye basinya bari abantu ndabizi nyuma y'abagire mu Burundi urumva nkomeza nkurekura umuriro baragiye bagezeyo uyu ngu bitewe n'uko yagenda babatinga nyibe ne nakubwiye mbere urumva ari abana mudunda bageze mu Burundi urumva bamuraza muri hotel abantu mwari muri kumwe bose barabazi urumva wowe wagiye uri ku ruhande rwawe umva sha mvuko ya marira mina agenda avuga ku magambo ku ruhande ngo naragiye ngo ngeze mu Burundi ngo ku mupaka ngo Rwanda ngo no Burundi ngo mura n'umwafande ngo ntangira kumurya ifoto arambwira ngo kuri kuvotora sha ngereka ngo nga ngo sanga ngo n'abana muri famiye uwo ninde skaito ngo yafatuye ngo mwafande ngo kuri bariyeri ngarabwira ngo afite ngano ngo afite amasano ngo ahurira ariko ibyo ni byahe rebo ngo rusura ngo ufite ukuntu rumeze none kiragiye ntabwo basi n'ubu ngubu bitewe n'uko skaito nyine ni umuntu uzi kwiyubaka nyine agize amahirwe abona amafaranga aka kanya bitewe n'uko agambanira abantu benshi urumva zikavukiye nazo ziri kunkura mu muriro pe urumva nyuma yaho aviriye mu Burundi urumva
we yaje avuga ngo urumva ngo ubundi ngo ngiye ngo ne nanutse ngamenyera kuva reka twarebonaga twese uri kubitwibutsa ngo tumare iki wari warananutse turebona ko wananutse nyine ufite ikibazo cyuko ufite ikibazo cy'imirire akirwa baroga ngo abadesubura amata amafaranga amafaranga wabwereza ari wowe ushonje oya ngiye nari meze neza bro ngayewe ngo ubivuga ngo utanariye ngo ubushonje ntukaje umva amagambo y'abaniga ngiye nari meze neza bro umenye neza ko kiragihe igihe skate baravuga ngo yambuse Burundi nibwo nari maze guhura na zira urumva abana bavuye muri ati Rwanda tumo turakora album bita ngo era album bita ngo kira ni inkotanye cyane nankotanye cyane era album ra kijwe ko album ya na album ya zirambe urumva nitwe turakora icyo gihe ari bavuga ngo yamanutse ngajya mu Burundi sibwo sara ryose yasotse sibwo sara ryose yasotsera urikuvuga ibyo bintu muhire ibi ndikubwira ko uyu muri gasikati yanzanye amagambo ngiye ngiye kurekora rokete nyuma yahuguye ibyo ngibyo nabyo ndabivuga ase ibyo ntabwo bayimfungira najyo kumvuze ko yaguye yaguye hese ase abantu siko mutaba mu gihugu uyu skaitu agira ikibazo cyo kwitura hasi simvuze nge amakuru mfite ku muhanda mbwire ko skaitu agira ikibazo cyo kwitura hasi kandi mu kwitura hasi kwiwe abantu bose babizi neza bavuga yuko ziri ari karande zose mugurukana ubwo muraziranye rero skaitu uri guhunga ndamuzi yifashe aravuga ngo nta hantu anzi ngo urwana ufite isura imeze gutya naba ntabwo nkuzi ndakwiyakaye rwose urufite ntabwo nkiruzi mani we namaze kukwibagirwa kubera yuko naje gusanga abantu bose bakuziye ibintu bavuga ari ukuri urabazimye reka mvuge ibi bintu amakuru nakwiye ku muhanda naje uvuga yuko urumva muyoboke agutameka ngo nugire ikintu uvuga ku makuru yabo wavuze iki none wagiye kwivuga ngo hariya ngo mumbare ngo mumfashe ngo ninamukamwe n'abantu ngo nze mbasimirize ngo uri ku rwego rwafata kuva utera ku rwego rwa kavukire mani kavukire twe dufite ikintu bita ngo power CID njyewe kavukire kavu ariko shawe nkira kigomaza yasohoye niki kira kizokavukira zoye shaka nkingi mani kavukira zo trap mani you are rasta bro irango masoye nubwo yakozwe n'um producer nakunda rwose Dr. Nganji urumva pe wankomye mani kavuki wankomye pe mani uretse kwikina ngo tuzayumvira oya ntago ngiye kwikina ndekubwiza izina ryayo bayita abantu bagenda kwireba kavukire urumva zo trap ingoma yakoze zero trap hako nabo banza usigara umuvugizi we oya ngiye ntago ndi ah nusavuga ibyo ngibyo ngiye kavukire aha ndi hose ngiye na zero trap nabize ko yamvuganira nago watuma ngiye njya kurishwa uburoko mani n'ibintu by'ibisazi nk'ibi ngibi gwa makombesha mwana w'i Rwanda he rwa makombe mugenda mujye kurenda indirimbo ya zo trap ita rwa makombe yasohoye aka kanya mani ni indirimbo y'umuriro kavukire nakubwiye ngo ziraje kandi ziraje nta kintu kimwe zisize inyuma kuko twe twasubiye n'umuco gakondo rwa makombe sha mvugira ngo rwa makombe ariko muri rwa makombe mvugira ngo rwa makombe avanye rwa makombe rwa makombe sha rwa makombe ye ati binago binsubiza mu mwandiko wanje ngo ngende nibagiye ibintu ngiye kukubwira ntago byatuma nibagirwa urumva uyu nguyu skaye turi kubona aha ngaha nyuma yaho ngiye maze kumenya amakuru yuko agira ikibazo cyo kwitura hasi urumva byarangiye abantu bose bari bajyanye mu Burundi bamwirunze urumva bamwita ku ruhande bamubona ko ari agatambyo bari bajyanye yagarutse wenyine na n'umuntu bazanye uri kwikurisha kuri DJ Brian ko ari umukire ariko nubwo atari inshuti yanyu nagiye kumvuga amagambo ngo navuze nabi Brian nakuvuzeho iki ngewe Brian nakuvuzeho iki ngewe ngiye mvuga iki nawe kwifata tukajya kuri radio ukavuga ngo ni umuhungu ngo gisa n'ikijura ngo gikoresha ibiyobyabwenge ngo gisa nabi ukamvuga nabi nk'aho ngiye tuziranye Imana muranshaka iki kavukire ngiye ko ndi umusitari wacu niba nta busitari mugira mu iki gihugu mugira mujye mu mihino hariyo mujye kwicara nyine mukora ubusitari bwanyu ngiye kavukire aha ngaha ndatuje yagiye kuri televiziyo mani nako kuri radio iradiyo bita isibo avuga ngo ukuntu ngo hari abantu ngo mvuga nabi ngo batamuzi ese navuga ko nakuzi video zasohotse urimo urasomana nari nakubeshyeye niba abakobwa mufite imico yaje yo kwikundanira nta kintu bitwaye kuri njyewe ariko ntabwo nshaka ko muzaza kubigisha iniga zanjye si Nyamirambo mugende mubikora ku ruhande rwanyu mujye munayikora mwitsimbye yewe umuntu avuzanye induru ariko ngiye kavukire mu mvanemo ubwo ni umuriro nkwakijeho gakenya simvuze ibintu byinshi Buriyane ngiye ntabwo ndi umwanzi wawe iyi ni entertainment pe ahubwo wowe ibikorwa ukora komeza ufasha abana buriya Buriyane namenye yuko afasha n'abana mani abana afasha nakomeza abafashe gusa ariko ngiye nta kibazo pe afite foundation nyuma yaho urumva
agiye avuga ngo Sky 2 ageze mu Burundi ngafite ngo cana gukora ngo mu boss wiwe byarangiye agarutse hanga mu Rwanda umuntu amutunze kamera mana muzagende muri iki kiganiro urumva aho Jesquiza amutunze kamera barimo aramubaza bugambo uzi ibintu yavuze bega umuniga mana uri diamond pe uri diamond muhi uyu muniga ni diamond ntaga ari neza pe ngiye kavukire ndakunereye ngiye kavukire ndakunereye ngiyewe kavukire ndakuneye nta butasi bwawe ntago bwubaka iyo buri nasi ya nyayo ntago wajye ugabwira superman atari amagambo ugafata punditi ukamwita umuserebanye ngo ni marijos ngiyewe ntago mubizi mwega abanyarwanda muri koyo ikiganiro uyu muntu ni umusazi yahura na depression nyuma yahazamuriye amacano menshi muri iki gihugu cy'u Rwanda ahereza amazina bikarangira kiri mbobo hera kuri ngo ubita bakti bakti nakubwiye kuri umuyoboke ibintu namukoriye ariko ejo nabonye yamuhaye ikiganiro ugaho ushuti bwa ntago twamenyana bwavuye bitewe n'uko ibintu mukora turabizi iyo abantu bahuje muri system burya ngo bahuje amanyo baranogana muhire yego abahuje amanyo barogana abanganya amanyo aya hese urumva mwe mwaragiye muzana system z'ubutinga muri media nyarwanda mugira ngo natuzuye tubivuga nge ndahaguruka kavukira mvuga ibintu mere ku wa mbere mera ku wangeza ku muntu wa nyuma urumva uyu Sky 2 urumva yari ifashe ageze kwa Jesquiza avuga amagambo amagambo yandi ya nyuma ndumirwa afata uyu muntu w'ishuti yawe urumva ndese kandi nakubwira ngo makaca batimakaca batimakaca bavuga cyakoze batimakaca yanagowe numvisha abana agiye no kumurogesha bora bagiye kumurogesha Sky 2 we na kamaro we na wonu yemi nyawe bagiye kumurogesha da ese makaca mwakaca uko muramurogesha ko nta kintu yigira muragera ngagira iki nubundi byaranze just family byaranze ibintu byose yakoze byaranze muramushaka yiki ira nkawe ngufite izina mu gihugu aho kugira ngo utekereze kuri generation y'abantu bakora umuziki uri kujya kuvuga amagambo y'abantu ba makaca byarangiranye makaca ari ku murongo wa nyuma wowe ntago ukiri ku rwego rwanjye Sky 2 nkubwize ukuri wowe uri kugenda ujye guza amanyo na dumba mujye kogana mugenze mereza karaka bajye bahuza nyine bira bintu mane iki kintu bazakora bro bajya kumanya nyine bihure kuko murahuje nyine mane mujye mugera mu bikore barogana nyine ko bavuga none siko bavuga uri ku rwego rwa barabana wowe super manager nkubwiza kuri wowe ibintu mukora mugira ko muri kwesha abantu mu supporting abantu ugiye ngo njye guhumira hirya kavukire sinyamirambo twa turashonje dufite ubucuwe buranze kubikeka kuko bena mangi ngo njye ngutigita nago utigita 10 kandi ndamuka nkuguye nduru ziravuga none nsanze umucurikanye bya bindi byanjye amaptisi iyo nta diru ngiye ndimo Sky 2 yungu nyuma yavuye mu Burundi man ibikorwa byabo bakoreye harahantu turetse kubeshya Sky 2 yagiye guhosting iki uhosting iki gitaramo wowe niki kintu kizima wakoze vuga ngo ngiye guhosting na bushobozi ufite umunyamakuru we hari ahantu yagiye guhura afata ku mavuta kuri radio baragiye gukora ngategura ibiganiro byarangiye ahubwo iyo umuntu akurusha mu mutwe Sky 2 kubera katigeza niga urumva yiza hano hepanga ikigo kiranga harya ikigo kiranga cy'abanyeshuri kingi cyane riba cyangwa iki iki mu rugunga hanga hiye yiza hano mu rugunga uyu nguye mane gaske tu nugo yigiriza ngo hewe na tag life uyu muniga yarisajije ubwiwe hari ikintu umubyeyi agufasha kugera buri kimwe ugasara Sky 2 ufite ikibazo cyuko karande zaragukurikiranye kuva ku munsi wa mbere ukora ikiganiro mane amagambo ohereye nahere kuri muri tabact wowe bagize amahirwe kugira ngo we na bact afite cyane ingana kuriya aragusupporting gusa ariko bitero ko bact yawe na muyo wacyo kamukora ibintu cyateka cyateka yaba akangubwira amafege amafege urana nikupa no gutanabiza irabiramwe ukuntu meze iminwa y'imikaro yize muri gihugu imeze kuri ari makiyase mbimenye Sky 2 ari makiye uri makiye Sky 2 mbimenye Sky 2 ntago yimakiye uriye zera arana amababa man kandi urana umuntu uramane gasiga ushobora kubona arya suba man isko biki yanjye avunitse ndakwiyamye kongera kunca mu kiganiro ngewe urumva ndo ndavuga amagambo kanca muha amagambo muhire uvuga ubugambo bwawe ntaza uri kuvana nawe ngere kamanze ne kuri mero kuri umuntu wamvuze amagambo banyarwanda murebe ibintu Sky 2 nyuma yavire mu Burundi yaje igeze nanga mu Rwanda bamutunga kamera amagambo yavuze ni imana yaze ase ko kubundi uvuye mu rugo wariye nkuko yabivuze ngemba mvuye mu rugo nariye meze neza abanje urebe neza bro itoto ni itondo nabwe reba neza urumva isaba cyangwa wishwe n'inzara mana we nago agira ikisage nk'iki ngiki ugwa matindiriko yarafite igisage byagenze bite ese niyo si mwambwe
kandi ni ishumi yiwe ishumi ya Rwamatindi ko afite umusatsi umeze gutya byagenze bite uzamubaza azagusubiza ashumi uyu muhanda twe tubaye twitsimba muzi agace kakuriye ubundi ngende navuze ko nazongera kunye gutukana gako muhi wajyumba bari ariko se ni njye kubwira ngo tukane ngiyewe ndasaba imbabazi abantu bose njanga nje gusaba imbabazi ngiye ngo ngiye mbwira abantu bose banyihangane bitewe nuko ngiye urumva ariko none umva amagambo tangiye kuzana nkabwo ngo gutangiye kujyamo ibiganiro byo ni kubwira ibyavuzwe bivugwa nande ninde wabivuze ibyo bintu uri kwibasira umusatsi umeze nk'uko kare cyari kumwereka so uyu musatsi yawe utunga dread ingana gutyo uyu numusatsi wanje na trailer yawukurahe uyu nguyu yirwe yagoshesha kuriya iyo ni system cy'ibita ngo chronicle mwe mwakorejwe n'abantu umusatsi wone nati rero kuzana amagambo mwakurenze urugo nyiri byaba kibazo ni umushyigikiye muza manuye mugende mwogane yasenge hara inyo ngengira abona zikubise abaniga nago bize eh abona zikubise ukabona igihe uri kuvuga bugabugamba bamwita kavukire ngiye kavukire nago igihongero rya zina ariko man CID kavukire Nyamirambo yego rata wamfura itumwandira kanyenyera ariko kandi wamwumvije kwa bugamba aka amafaranga wampaye ari amafaranga kuki mwese mwatangiye kuyabana twikomere ubwo bugamba bw'amafaranga nyumura uri amafaranga ngiye twavuga ijya amagara kari kanyuzemo ariko wabana genda kuyamya imana wasanga nimuna canga mukangurukana uze jo bundi urujyambayeho mana azamuze ruguri ya kubyanyuma urumva none azamuka muri amashyamba hararuguru kubyanyuma mana huye n'abaniga b'ibisore babiri navuga n'abaniga nago ndoze kubacira umva se nkubwire nyine mana naraza mushyize haragumuntu ari amaniga babiri bariwe batera ibyuma navuga n'agarago ndoze kubacika shumi tugeze mu ishyamba gato nabona gari cyo zahita tujya bandende bari kwigerera ku matere bireje ama telefone barangurukanye mana y'isi n'ijuru we sizigo ngo ndabyibushye ngo nikore ikono mana naragurutse ndaguruka aka ikintu cyabaye mana muhi ceceka bro abanyarwanda bose bari mu kigihugu abana b'urubyiruko bafite inzara kugeza aho bagenda bakiyehuza ibyuma bagategereza abaniga nkanjye bari gusaba amafaranga kuri YouTube bakabagurukana bro nuko byageze aho bakambwira ati sha ini yakavukire reka tukireke mana narirukanse cyo cyarataka none ngingire cyo cyikugira nk'umuka wanjye buriya urumva indi kwiruka bigiye ikibazo mana narirukanse bigera aho ngaho ndavuga ibi ni ibiki mana ibintu wabivamo ziko ajyana n'abasazi bakwirukanye abamani wivuga ibyo ngibyo ukunyibutsa agahinda kanjye iyo uvuze abantu ngo babajura ushavuga ngo ushaka kugira ngo amafaranga yanyu kandi nyenyeri uzabanzamo ikiyo cyo kugira umuntu abiri nye n'abangaba ndi kuvuga ngo babatinganye barakubita paka inyo zikakimirira mana nongeye kuza nandikisha agati matima ndagasa mwese uyu ariko ngenda biciyemo na primaire ngenda nandikisha akabobo iyo yamenekaga iyo cikara kuri twa tuyifata urumva ukayikubita ukayikora ubufindo uratubwira turatu twakera se twayikoraga udufindo mana utu tw'ubufindo nyiruka icyo gatekereza nk'utuntu siko biriya bintu buriya wabiganaga n'ababyeyi bakakubwira ati nujya uyikora ubufindo ushaka izajya ikora wanabikora igakora wajya byari mo n'imitongero muhire ibiganiro gutuma nja kuri hano ngiye nkavuga amagambo atari umurongo ngira gutuma umbabaza cyane yego njye ntabwo nshaka kugira ngo nce ku ruhande ashaka kugira ngo ndera se bombe yanjye itaza no kuyoba yego skyitu aho vire mu Burundi ageze mu Rwanda ahangaha yavuze amagambo ko kumwe n'umuntu uta Jesus Kwiza abantu benshi birabababaza n'umukire kuri wazisi birangira turumbura mwirukana kuko umuntu wakoraga hose uyu ngubu bita ngo dev rev aha mbega akariga kagira amagambo Revo ndakwemera ugira amagambo pe ariko mana ntabwo ugomba kompeta n'inyiga guhuma ngo niskayitu bitewe nuko ufite ubushobozi ufite karibure ubundi wari ku rwego rwanjye ntabwo wafata umuntu nka skayitu ngeze kumugerera arange mana ngiye kavukire ibaze ko navuye mu producer akanya nkawe n'undaza kuri televiziyo n'ibi TV byanyu urumva nkongeye nkasura muri studio mana ubu ni ubushobozi bro ngiye ntanga imyukano habiri ndaza kuri street nkabwira abapeti bari ku muhanda nkongeye nkasura muri studio mana nkagikora imiziki yanjye afite n'imyuka byo ibisaba kugira ngo mana barakoze ikintu bita umwuka n'abarara bangurukanye umunani ngiye nabavuyemo ndi muzima kavukire ntuzanyinishe kavukire w'inyamirambo kavukire ni kavukire mpita nkubwira kuri uyu muntu urebuta skayitu nyuma yavuze ngo ngoma meze nabi nasaze ndakuva nabi wibuke neza iri ni ryitangira gusezera n'aba bantu aba ni ibintu bagiye bakora ngiye navuze umuntu bita Irene mwumva n'uyu ngubu bita ngo yago nyuma yabanye ibiye amafaranga miliyoni 200,000 byarangiye urumva banyoreje dumba
dumbi mbasinda kubita nshira hasi iraturumbukira rukanga iragendira boroka irasarera boroka arose raboroka kumboroka njewe ibyo ni ibintu byoroshye cyane ko nge nagwe nge ndi CID kavukire amakuru yabo nagumye kuno yabonye ngemba nayabonye dumba amakuru mba nayabonye buri gushimagiza abantu ejo nagiye kora mbona mwafasha urusaza bitakanyombya mwarukije kuri televiziyo ngishusho ako nki televiziyo bitishusho muhamwe mukanyobya mukamushyira kuri televiziyo ngabantu bamurebe ngikirukizima yakoze niki ngo father fucker ngo fuck mukarevu mukamushyira ahantu utu ntagaru duigare maraca ukunguru kubita ngo nyine kuba kugira umugayo uyu ni umugayo wa mugari w'abantu b'abanyarwanda uyu ni umugayo kanyombya amaze guca agayigo mu kugira umugayo ni umukomedi ira ntagari comedy Niza guki ninza gukina nawe nkagubira ngo fadafaka Ntutse umuryango wawe Wese kucyata n'icyo ngeza kivugitse uramu niga wasanga taraneza Ako nabonye avuga igifaransa N'icyo ngeza ikara kivuga Era kanuzambwira ura rusaza rumeze ko ragwakutse byinyo Ibaza kubuta niyo bafite ibyo byinyo meze gutyo kuri guzenguka mu gihugu ngo fadafaka Uzagenda uje kwicana na supermanager mujye muhumana hose mwicaye Bya byanyuma mwirimo aho ngaho Kuko nibwo bushobozi mufite Ngenda gira ngo ucaga higa kakanya skaye tumite nkubwiza ukuri ngewe nkure ku yo bombe ya nyuma nta bushobozi ufite bwo kuwahangana na kavukire Nyamirambo nta nabuto bitewe nuko ibazo byawe byonyira ufite biragwaje kuba warasaze wewe warasaze wahuye ni hunga abantu yuko wazamuye amacano menshi mu iki gihugu cy'u Rwanda ntiyagiye kina kumarira hera kuri uyu nguyu bita bakti urumva usubira inyuma man ku itangiriro ry'ibi ngibi Uja kuvuga ngo wo kujya ngo baguvuga ngo bakoresha gitumo. Waye gi umanipira umuntu bitafata papa cyangwa urumva? Mukora ikintu bitagatwiko. Birira nako ari gatwiko ko abantu banganaga ni ibintu bari barapanze kugira ngo bazahure baganirwe bugambo. Ngo bakora showbiz yo mu Rwanda. Bituma abana bose bakoraga umuziki gihe mu icyo gihe babura gaciro. Ndera kuri aba ngaba bayeme Bruce Tony bari bari mu icyo gihe bagezweho. Byarangiye batangiye gutabura pose. Urumva barazimira ariko ko umba cyaka mubwirize byarangiye aho ngubu bita Aimé Bruston atangiye kuzajya garukaho mu biganiro byo byanyuma akavuga se mwagiye wajyanga nimo arakira ku mubyimba si yabagaburiraga inkoko se nago tubize asuri kuvuga ibyo by'inkoko yiwe irankuko yari iminsi ngane turabazi neza ko mwahuye n'ibibazo bya bari abantu ga urumva yiba kubwiye ngo ufukame ntupfukame birangira guturumbuye aho wari wicaye wese urira kinzeye imana ikomereza umwandiko we nta konta rufite kuri 3D TV Sky 2 umenye neza yuko wowe ibintu wakoreye icano bakifataga gusimbuza umuntu afata ku mavuta akabona nibishoboka ukabungera ukajya kuri wa CCTV ukamara ukajya gufunga ibicano bya bindi ukazengura ukora ama content adafite kintu yamara sinafite ikitwa ibyo bintu byose yakoze ibaza yuko aka kanya na nisa nta konta rira muherereza ikiraka kandi uyu muntu uko gufata ku mavuta we yamaze kuzenguruka amakontari mara rya amafaranga umusubirizo fata baroke cyakoze akangwiza ukuri abana bose bacyafi no muri rabikaritse cyeje gato cyabo cyangwa kimwana gitega se oya hari ahantu bita ngo gasyata mufite ibibazo biteye ubwoba kuba depression mufite nta depression wo barasaze muri abasaze imana des nago nakubwira ukuntu abaniga urumva nabantu ahubwo n'umuziki ureba neza bari abantu bafite imana ko hagatima kaka arimo agenda urumva aba bantu bafite impano yo kuba bakora urumva ariko ibitekerezo byabo babijyana ahantu habigapfa umwana ibaze Sky turi amaze umufashe ukamuhereza imbaraga zo kugira ngo avugire urubyiruko mu gihugu atari maze arubwa rubugamba bwe yahita aceceka yavuga ikize nta kintu kimwe azi ibyazi ni amatiku gusa uri nduvuga ngo ngewe nago nuzuye ngo mfite ikibazo mu mutwe IQ yawe ngo iri hasi ureba IQ yawe aho gukuntu imeze IQ werekeza n'ahanga nyine uragenda wicara kugura ibiyoga usare umunwa utukure urebe neza ko ibintu wahita amaze gushishuka ubwo ni ubuyoga bwa make kandi buciriritse sinavuga igikampani na kimwe sinshaka ko ngewe ngewe hatanye n'umuzanza n'amagambo mana ibi ndi kuvuga mbitewe n'uko uyu muniga yifashe ndo kuroketi nge ntago nigeze nkutuka si yavuga ikintu kimwe navuze ibintu byakubayeho your mind sibyo ufitemo question ukuntu hari ukuntu utameze neza kuko ngiye gutangira ibi ngibi nahera ku munsi wa mbere ibaze kugira ngo wowe wipanga akazi urebe umuntu nka Soshomura uyu nguyu abantu benshi bamuzi nk'umucuye mu gihugu bitewe n'uko ibintu bye yabikoraga yitsimbye niyo yabonaga ibiceri yabirya guhapeka nta nubwo bigeze agana n'umuntu angaha ukifata ugapanga akazi ngo ujye kugira ngo umukore indirimbo ese buriya muhaye angahe ngo ni trend wari ufite ya hehe se bakoze akarimbo kaza na trend ndaje nkubwira ibyo yandirimbo nawe irandirimbo yakozwe mu bita papito
producer Papito urumva uyu ngu numakora nabo abantu bati nanga nakubwiye ko Tino uyu ngu uyu Tino MCT ibintu yagiye akora society y'abantu b'abanyarwanda mu babakobwa muri generation zabo ni imana ibize urumva ceceka nkubwire nge nado banganize guhishanga amana none wowe wifasha akazi ugira imana uhura n'ura muntu urumva ubusari ni ikintu cyoroshye kugira ngo ngembe n'umustari ngiye kavukire ndi nyamirambo n'umustari uje ukavuga ati Mike Mob atuye kavukire bahita bakubwira ati eh CID atuye arigiriye ku muhanda 117 muri Karabaye bahita bakubwira ati jye Karabaye rero tumusangaye niho yiture maniga rwose abari kumwe n'abarara baho bikina deal zabo ugahangara ugatekereza umutasika cyakoza muturuka n'ahantu hamujye mwogana urumva uragenda umubwira amagambo man ngo mukore indirimbo Papito rero kurebye abona ko umushobozi gaba ufite buri hasi aragenda afata beat ifite melody ya gitari isanzwe ikoresha ira gitari ni free beat baragiye badarodinga ibaze nkaho uvuga ngo urumustari free beat uragenda utembeza mu gihugu anga uziko burandi bari ya wiya nta royalties zayo ifite mu irandirimo genda bikubwira nka producer royalties zayo ntazo yigeze abona nta kintu kimwe bigeze bamwishyura bitewe nuko uriya muniga urumva ibintu byose yakoze yabikoze ameze nkaho ari igihubutse Papito yagushutse agwereza iki melody gisanzwe gikoreshwa n'indirimbo z'abandi bantu iriya melody uzayisanga mu ndirimbo z'abantu benshi benshi cyane iriya ndirimbo itangwa n'ibyunkuza amezi 10-11 arashize iriya ndirimbo yisohoye ariko ntugira ngo ngiye kavukiye mba nabyibagiye iyo mbibonye neza ubundi mwaje mukangana nkabakora imiziki mizima muze bakora imiziki ngiyemana murambwira generation z'abantu iri tangazo naritange abana mwese mufite impano zo kuba mwakora imiziki mwaje mukandeba nkakora indirimbo ngiye sinkorera ubuntu nge nkorera amafaranga ntizinzakwishema nkorera amafaranga ariko uzaze ayo ngaho afite makenya twicaye tuyaganire ture ikintu twakora kandi sosiyete nyarwanda tuba turazamura ni sosiyete tuzamura abana bakora imiziki aho kugira ngo abantu bafate amamikrofoni ajye ku ma YouTube bagira ibigambo byinshi ari benshi wakwikora imiziki yawe ibaze ahantu harimo atanga urugero ku muntu bita ngo uyu ngu bita Mico the best ngo nayo yagiye mu biganiro aravuga amagambo ibaze Mico sha bica ariko ni umupapa ni umupapa ndamwemera Mico ni nani ndimo ngiye ftene nawe urabizi neza Mico ngiye nditanga niyo mbwiye ngo dushaka kugira ngo dutange ufashe kuri video yawe ngiye kavukire ndi rwose ndamanuka nta kibazo ntuzana kuri hesitation ntuzagire hesitate kubera ko ngiye mana I'll be here nkakavukire nkawe nk'ukuru w'inyamirambo dukora ibintu bya danje wowe Papito aragenda sky 2 arakoshya agukubita urubiti rw'ubufu kubushobozi bwawe bukenye bitera ukabona ko ubushobozi bwawe ufite buri hasi uragenda uratembeza igihugu cyose umuntu utasoje murabirebye aravuga ati zikuru rwa rusazi njye nango nakora ndirimbo nango njye muri video si wayikoranye wenyine wayikoranye wenyine amezi 11 arashize ujye nuburaga ngo njye nakoze ngo nibyo unkoze nibyo gukoze nyine nibyo gukoze indirimbo uko mwe indirimbo yararaguye niyo ubwire nyine hari amurusanga afite karande zabirukanganye mu buzima bwa bwose nibyo gukoze nibyo gukoze usoragira ngo nibagirwe yuko wowe nyuma yaho uvire mu isango cyagiye urumva wasinze byabaye ibisazi ukagenda ukagwa hasi bitewe n'uko hari ibintu byinshi ufite icyo kibazo cyawe cy'uko ugira umuka mu Kenya witura hasi bagira ngo wapfuye baraguteruye uriya muniga wamujyanye aramwita ni Gilbert yari ni Gilbert yaragufasha kujyana agushyira mu cyumba urarayo sinzi ubutara nateye n'indabyo ufite ikibazo cy'uko mu muri wawe ntabwo ushobora ibintu murawuhereza ni byiza abantu kuri kubwira abantu ibintu by'imbaraga ibibazo wahuye nabyo by the way nyihanganire ibi ni muri entertainment mwana ndakuba ufite n'umuryango ubwo ndi dekaraye gusa ariko sikaye tungiye bombe ni kukurasaho nagaziye n'umuryango wawe nizawe wenyine kubera ko washatse kuvuga ko ngiye ngaragaza nk'aho ndi umuntu w'umusazi wataye ubwenge urwego uro n'urwa super manager kavukire njyewe n'umuntu utadumba kuzanye naramukubise ibibomba araceceka ndavuga ntuzamenyere njye ntacyo ngera cyo guhumba kavukire uburoko nariye ni bwinshi ngunguru nariye ndenda ziza uri kuma bya njyewe ngiye byo ntabwo wamabye amana ahubwo umuntu wese ndi bica abyiteguye neza ko ngiye kugenda nkora iki bita ubutasi bwanjye irene wowe uruvuga ngo uri gusohoka igihugu sha ndaje nkuzane ninsanga harimo n'umuntu n'umwe nabonye n'uyu muntu ngo sinakubwiye uboneka cyo mwijama gato kambicemo gato urumva sinabikubwiye amafaranga yamereye umugore wa Jay Polly barayamuhaye
ariko bamwe batanye ngo banari inde se hari ya kuruse ne yamuhaye je baba we ire baba bakose mana mwagimane kibyo ariko manje hari amafaranga n'amafaranga bigeze bamuhereza hari ya kuruna kigano jo bakuze na jadi bamuhaye amafaranga umugore je Pauline nuza fifina nuza kigano ariko cyarasotsa abanyarwanda barakibonye ikigano wabonye kirariya ari amafaranga baramuhaye barongye baramwaka eh bari baramubwiye ngo baraza kumereza amafaranga igice ubwo nuko batasengeye nakoze eh bira nibyo kuri kamera se ni kamera barakubwira ati rero urabona ibintu meze nabi iminsi yabayizazi numungazi fari ni kibazo reka nkwereke ntago ndagwa amafaranga azira kwemereye ndaguhama igice ugiye imbere kamera tuyafite twese gara kara ya nyayo umicya kabiri cyayo ugende nanjye nigendere kavukire navuga ibyo ngibyo ngo ubutase bwanjye buri hasi wazise murabizi neza rimwe mutagaza mvuga ngo mutangana kuri gambere kuki wagiye kuvuga makuru ya social mura wibagije ko social mara ari 10 yawe kugirwa gwikundishaho iki ngiki nacyo kimeze nk'uyu muniga bita ngo gusukayito bose n'abantu bahuriye hamwe niyo mpamvu mwabura ari ahantu habura ufata n'ureka bose aravuga ati igifite ubushobozi bw'ikenya tugiturumbure kirukanka sukayito ari rukanka amaze kwirukanka agenda ahura na bakti ahura na bayemerene ibaza ari ku mundi kubwira ngo w'umucuye sukayito utari kuvuka n'ari umucuye ibaze ko yemeraga akavuga ikiganiro ku mafaranga ibihumbi 10 bakamana ifege umuntu akifataka kugura ifege kugira ngo ugendeze gutuka abantu ubashyiraze ubandagaze ibyo yabyivugiye ariko abyivugira ibiki abyivugira ibiki yagiye kwivuga byagize bite nako na mureko rokete ntago wakwisha mu banyagihugu igihe cyose ntago wabishamo ngiye kavukire narakubwiye ngo nkimara kuvuga imico yanyu mwatangiye guhirita bamwe mutangiye kunyoza message ngo murashaka kumiga muze mumbone mana ngiye kavukire nari igihugu kiranze ibi byose nkora njye mbikora societe ubu butinganye mwasanye muri media nyarwanda niyo mpamvu ngiye nshaka kugira ngo nzabice ibyo bintu fondasi iranga irasa nabi urabona umuhanzi ari kuzamuka utazanaturutse ukabona biraje uyu mwana bavuze ngo ni kid ntabwo ari kora karimba katarajya kuri iki cyano bite sano media sikere kamaze kuhagera bimaze kugera hariya batangiye kumugurisha ama views ejo uzagenda urera andi mubaso ejo bundi cyakoze abantu bagira amagambo we maze kugana no bangahe baragiye bayigura views irandirimba bayiguriye views irandirimba nge narebye mu kimwe cy'ambere nako mu minsi tatu ya mbere ni umunsi barabaza kwishyiraho ndege nsanga kuri dashboard hari meze ngo ni 12k nge hasi nge kura views nsanga zimaze kuba 3k birancanga nese 12k na 2k meze bite vuga ngo rero barashyizeho byari byanze gukora mwiza n'amagambo sha twe turabizi ngibi imana turabizi ko mugura views ubuziki bwanyu nta kintu bufashije nta bushobozi mana ibi nkubwira ngewe nabibonye urumva nushaka kumbwira ngewe ntanga umutanga buhamya urumva aba baniga bose barashaka kugira ngo abahungu bose b'abakobwa b'abahungu ese ubundi ngo bizabageza he ntibazajya burirana cyakoze nzaba mfite kamera ngiye nirwa mbi kamera nanjye nyuma y'amezi atandatu yose ashize sikayiti ya prodinzi ibiganiro bidafite icyo byifashe urugiruko yagiye arabyirata aravuga ngo njye nafashe sosiyete kugira ngo abantu bose bafite amacano niba warafashe amacano kugira ngo agere amafaranga iyi 3D TV ukorera ntabwo waba amapuburisite siba amapuburisite bakamamaza wowe kuki batazigu uri kuboroga ngo urusa abapuburisite genda ujye kuvuga muyango neza nyine urumva wenda ejo nadagukandira akanyenyeri uzagaruka umwange noneho rero ubwo ngubwo mpita ngaruka kuri uyu nguyu bita ngo soshomura nyuma yaho urumva amubwira ngo nibyamukoze urumva akakugira ngo irandi mbayikorane muhire numva urumva nyuma yaho ubwira ngo irandi irimo ngo bayikorane bikarangiramo kati byarangiye sikayiti urabye neza abona ikosa yakoze ntabwo yari agafunguka mutwe yaje amwikundishaho amwiziringaho urumva atajya kwivugisha ngo nyine ngo urabona ngo umukomeze kuvuga amagambo ngo yaratorokeye hanze yari yaratorotse abantu bose barabizi sibyo kujya muri kiriya gihugu urumva mugiye ngo mu bitaramo bikarangira uhezeyo icyo bigaragaza nyine abanyagihugu bari mu gihugu imyihangane soshomura ntabwo ndi umwanzi wawe urumva iyi ni entertainment ibintu byabaye nibyo wakoze warasohotse uragenda ntibagaruka sikayitu umukora ibintu nka biriya ese muhire reka nkubaze ndamutse nkubwiye yuko urumva uyu muniga nyuma yaho agiye hanze urumva indirimbo zose zasohotse yari akoranye n'abantu batangiye kuzaprodinga urumva atari bamwigize nk'igipupe bashyizeho ibindi bintu bimeze nk'imarikeri ntabwo ubyibuka yego iyi ndirimbo yasohoye na ntuza hariya bahita gukira indirimbo bahita gukira imana
Iyi ndirimbo. Yasohoye kurukunda kumwe n'umuniga bitango uyu muri Ivan Imana. Uzo Ivan Imana. Eh. Bikarangira nyina amubuze agakora video n'imeze umuntu atarimo. Umenye neza ko barimo bakora abantu. Nabo ni bafata microphone, sha kavukira n'icyo zikiri kintu kimwe. Barakuguruka bakwatsa imiriro. Nabonye video arimo umutipe wambaye socks. Nyine nagari socks ni ibintu by'imaske babyambara. Sasho mura kumunzi neza ko abantu bakora kuvuga ngo ni rukundo mu gihugu abantu baramukunda. Yakora video ntishyiremo. Ntago bishoboka sha. Noneho nyuma yamaze kubona ko bamwakije miriro sika tubura ni nyaryenge abantu bameze bafite imico yo kwiziringa barwiziringa nk'inzoka yagiye atangira kumwivugisha nk'ari umuntu mwiza yivugisha nk'ari umuntu mwiza ngo bakundanye ngo nyine ngo urabona ngo mukoze kuvuga ku muntu ngo muvuga ku muntu baramuvuga ahubwo akwiye kumuvuga bitewe n'uko ibyo yamukoreye ntabwo wigeze ubyishyura yego hey ibintu mwari mwarapanze yaragutengushye umaze kubona yuko ikosa wakoze ari ukwakoze uburyo ubucucu utangira kumwihamagaza ngagufashe biranga koko urabaye kwinyakareza papa cyangwe nuko yari kwa roki mutima urakuri uraturika papa roki se afite iki amafaranga yasezerano we yaratanze narakubwiye ngo aya mafaranga bagiye basezerana kuri uyu muntu nibayamo imana izaro twigarukiye kuri skate avuga ngo yatanze amafaranga uwoge ngo wagihereza abantu amacano ngo wagiye ufasha wowe waragiye ufata umuntu utafata ku mavuta umuvana kuri televiziyo aho yarari umujyana mu rya YouTube umuzanye akurya gakiriro bitewe ko arakusha kubwenge muvuye kuri ya televiziyo mwakoragaho urumva wowe umeze nkaho uri umuntu akatatu yawe uragaruka mujya kuri 3 TV umuzanye nkaho uri umukozi rusange wakora uko ibiganiro ahita ba boss wanga yikaraga bamuta ibiceri bamutama ibiceri uhagaze aho ngaho umuntu anywa amatabi bakaguhereza ibihumbi 10 ukanywa n'amafege n'inzoga aho umuntu atagufata kugambane ni hehe kandi ubyibuka neza uri kuvuga ngo ngende umusazi icyo gihe ngiye kavukire nende muri studio nende akora album ya zira yahise arasogeye tukora viral aho mwumvishe indirimbo itango zararyoshye kigali wacu zararyoshye umuro ni wowe urekuye ndakubwiza ukuri yuko aba bantu ntabwo bazi ubushobozi twe dufite muri media nyarwanda twe ifondasi uri kuvuga ahangane twe twayubatse mani nitwe twayubatse twashyize itafari kuva mu mwaka w'2006 kugeza n'isaha ngiye natangiye n'umusikaza ku ma studio ngeza n'ahangana n'isanga ndangamani muhire nyumva neza ibintu nashyize muri media nyarwanda birakomeye yego rirakomeye fo abantu badatabizi umenye neza ko ngiye kavukire ibintu ubwira mfite ubushobozi kuba nabikubwira ko ngiye narabikoze mani nta n'undi muntu wese kajya ibya kanyamahanga byose ujya kubona ibintu byakajya ibwami biturutse ahantu kiza kikubwira ibintu nk'ibi ngibi nta bushobozi kiba gifite amakuru kiyakura heza yego ntayo yakura he mani ntayo yabona noneho uraje wigamye imbere y'abanyagihugu ngo wakoze ibintu bitabaho ngo uzamure amacano ariko amacano agusigura imbopo abakibura kwemera amazu ntibayagwa bitewe n'uko wabonaga nta bushobozi ufite badurama ntabwo abikoze yarebye asanga ubwami ufite none byarangiye umwisubiranye ku ruhare mwizirinzeho utangira kumuvuga amagambo ndakunereye nanjye nari naranze kubivuga ariko ndabivuze icano bita 3D TV nyuma bamaze kubona yuko umuntu bagiye kuzana urumva nta bushobozi afite ngiye naje kuyaka ikiganiro uyu musekirite yari aranga barambwiye ngo nagwamo ikiganiro emi nyawe yarakikwimye kumbe sinamenye kompe yuko bo bari bafite n'undi muntu w'umukompetita uri mwaho ngaho ariwe bahatima kaca urumva bagiye kumuturumbuzamo bagiye kumurogesha we n'uyu nguyu bita ngo disikirema baragenda urumva ni mu Bugesera bagiye bagezeyo bashaka kumurogesha biranga ariko mana abantu bagira amasura mabi baze n'abacuyi aba ari abacuyi fo iriya nka kamaro urumva ngiyitekerezo n'uryo ufite kugira ngo wajye kurugesha uriya muntu niwe muntu ngo nyine bagize ngo diru ngo bajye kurugesha uriya muntu kavukire mageze ndabwira nyine arashaka kugira ngo mvuge abantu banyibye baravuga ati ngiye ngira tubivugaho twe dufite abantu bari mu mugano aha ngaha baraguruka nubwo muyango yaratangiye kujya avuga ngo bagiye gukora igikwe bamuvuzaho amagambo avuga amagambo ejo bundi rwiziringa nk'inzoga yarahagurutse aravuga ati mwivuga muyango wacu kandi mwarimo muramutaranga skaitu umunwa uzana gukora ibintu uvuga ntabwo uzi ukuntu bimeze wowe uragenda ugatanga abantu ukavuga ubwamo ukabikaza ukabikundishaho ngewe ntabwo ukavukire ndi bici wita umutasi ibyo utate twarabibonye nta bushobozi ufite bwo kubura umutasi wowe kavukire nyamirambo nyarabwe ko ngeni zero tuhiro twatangiye muri production bitangiye turi abana batuma amatabi ku mastudio birangiye tugeze amastudio yacu urimo uraboroga ku mayutubanga aka kanya nta n'umuntu ushobora kuba wakwizera urumva aguha akazi ugomba kuza uzenguruka muri iki gihugu bagucumita uzenguruka igihugu cyose uvanga aho ujya mu Burundi ujya Tanzania ujya henyine bagucurika
nibizagutunga ngo umuntu asotse igihugu yasotse afite ikintu mu mutwe kwiwe agiye gukora iki ura n'umuntu wagusohokera ngo wasohokera igihugu ajya kukivuganira warasotse ujya hanze turabibona ni iki wazanye umwandi ko tuwugeze na nisasa iki muraboraga mu gihugu ngo byanze muhire ibintu birakomeye cyane birangije ubona nibihagije wowe n'inshuti yawe kamaro muragenda muterura indaya muzizana mu gihugu izi ndaya nimwe mwaziza indaya bitajya kinakubisa umuvunyafu irasaraguruka none nabonye wamurika ko wazizi yavuze ati mana yanjye niba gifata kiriya cyo baracyica bura cyane iyo muriro cyagiye none ndabira mu cya kigaro cyavuze ngo gukirasha fatura mu pasiteri ngo kikamufungira amabono yacyo indaya bita jacky bafashe bakayizana muri medi nyarwanda nakubwiye ko nyine mfite ikibazo cyawe nacyo kuri mideni urumva wazahagurutse ugasaba imbabazi ariko wasabye imbabazi abanyarwanda kuba warazanye irandaya wowe ndetse wowe koresha ikiganiro ntabwo ubyibuka saba imbabazi abanyarwanda ahubwo wowe wicyanuwe n'abantu ujye ugenda ufite amahoro mu mutima wawe irandaya warayizanye uyikoresha ikiganiro ahangaha muvuga ukuntu ngo ifite ikimana kinini muragenda mu kintu imbere y'abantu barabibona ibyo bintu ntabwo na njuga yari abirimo ya nshuti yawe byarise urwo rwanda nararubonye muhire uri kwinywesha amabyeri wagira ngo wasaze karande zanyu zizabirukanga naho muzaca hose njye mbabwize ukuri sikayitu njyewe na dufite ikibazo gikomeye kuba watangiye gutekereza kuba wagize igitekerezo kibi cyo kundekura bombe ntagure inshuti yanjye ubungubu byamaze gushyira ku murongo umwe byarangiye zamwe nagugiraga z'ukuri ishumi yanjye yavuye i Nyamirambo uri gukata imihanda yose aba bana ba robert bakwizeye rwamatindire mwagenda imyaka igihumbi akakwishyuza muri media yo kuvuga amagambo byanjye umuturumbura muturigendera cyakoze urwego ufite narubonye ni uwo kubona na rwamatindire nyine ntirwamumana ngiye kavukire ntabwo turi kuri revimwe uraciriritse ugiye njye ufata fupa cyangwa udafite ikintu akora uri gukora imiziki yiwe kuko mu magambo ngiye kavukire ntabwo wansanamo ngiye ndarekura ndaturitse ngongo byarangiye ngafungwa gace no bitanga izindi entertainment irica nanjye nikoreye mani kandi iri igihe kizagera urumva nyikore ibyo nshaka njye nawe ushaka amafaranga muri acana Filipita kuba nasibye urucano rwiwe akaba yafunga urundi abyitegure kubona ibitekerezo nazo ari byamwe yarazanye nzagitiritinga ntugiye ngo ntabwo nabibonye fi nabibonye mani ngenda kubwiye njyewe sayidi mba niyo ndakura amakuru ahantu hose kavukire iyi niyo kavukire Nyamirambo maniga mamukorera umuzi ko muri kuroga ibitekerezo by'abana b'abanyarwanda kandi tuba turabareba eyes to eyes kuri wacingi winsekera byandi kuvuga ngo birankoraho ahubwo biragukoraho ejo bundi baragiye bahamagaye murakira titiye indese wowe ndumamagara wowe wose iyo ngo naguhereza ndumamagara mani narabwiye ngo abanyamakuru mwese ibintu mukoranga ibintu mukora ndi kuri sikayito ariko igihe nzakuzaho nawe ufite ikibazo zandekura uyu nguyu bita Mordekayi urumva yaragufashe ngo bitewe n'uko mwacuzaga inkweto icyo gihe nigaga kuri apasi nawe ndabyibuka urumva umaze gucuzanya inkweto abona yuko urwego ufite ntabwo ari urwo kugira ngo ube inshuti isanzwe reka ngo ushyire ku muhanda ugere umuka abantu bakumve kubona irene yaramufashe amushyira kuri yicara niyo yemeranye amaze gukatana na Filipita bimaze kuba umuriro murabyibuka neza abanyarwanda urumva imirimo imaze kwaka byarangiye urumva sikayito bamushyize hariya avuga amagambo Filipita aragenda agira cana ikomeye birangira bamuhaye n'amafaranga yo kuzajya yamamariza ibintu ariko sikayito azamura umunwa bahita baturumbura imbogo baramubwira ati shaka ko tubona ubushobozi bwawe buri hasi ibazana umuntu ifata agakompiyaringa ibitekerezo akakubwira ngo ujye wambara ikote kandi uzi neza ko wambara agatimba ibiganiro wakoraga wambaye isengeri imwe na timba n'akagofero kamwe hari nibwo wari wowe kubera ko wari wishyize wari umuntu umwana wihagije bakora ibyo ushoboye byose uko ubishaka nta muntu wakuvugaga bari kubwira ngo ujye kwambara amakote bitewe n'uko bari kubwira ngo burashaka ujye use neza nanjye barambwiye ngo abatinganyi barambwiye mbikwibwirire ngo mike mobo genda wambare use neza ujye gukora sauna uri umusore muremure wakoze ibyuma rwose turabibona nta kibazo uzigera ugera turi kumwe nawe ndavuga rwose ko muzankora ibiki kumbe tageti yari ukuncurika none nawe bari kubwira ngo wisize agasura ngo bari kubwira ngo uri kuba inzobe hariya uraba inzobe se bigutwara iki uraba inzobe se bimara imyaka ingahe ubwo butinganyi nta kintu buzakugezaho mana ubutinganyi nta kintu bufasha igihugu kubaho wiri guza umanika inzara wisiga nta bushobozi ufite iyi ni roketi ndayirekuye ntaribi nushaka unyange
kuko uzamenyera wese ngiye nzabikubwira tugane ku musozo nago nigeze uvuga iki kintu cy'ukuntu bakubwiraga ngo ugiye nuvuga amagambo bitewe nuko bazi neza ko umuntu waba kunaniye umuntu utabuye wacye gafata amafaranga akayaguhereza kugira ngo utagire ibintu uvuga kuri The Ben cyangwa se umuvuge kwari tujya kubavugaho ahubwo uracyari kubakeza ngo mwamaye amafaranga nkaza nkabavugira ntago inzoka bazikenera abantu bafite ibitekerezo byo kwiziringa byanduye ntago bakene muri Made in Rwanda mane nkwisabira ngiye kavukiye nyamirambo ibi ngimbi kora kugira ngo supporting abana b'abanyarwanda urumva umuntu ufite igitekerezo ko yakora umuziki mureke twubake media y'ibikorwa tera amagambo muze munyegere ngiye makora imiziki mane sibyo mugiye muhere n'abandi bantu hari abantu ufite ikorwa byiza mu Rwanda kurenza uko bazara amagambo kirwo bucanga ngo ufite imiziki wakoze imiziki ya hehe na rwamatirira rangwa muturumbuka muta iryiriye siyasaze sirenga zawe waze mu gihugu zafashije iki ko byatuye ikinyarwanda cyangirika zero mind uratekereza ko ibitekerezo ufite ngo birikubaka societe bya hehe abana bose baje ku ma YouTube akakanya baretse imirimo barimo barakora igihugu hari kubaka amataje hari kugenda akajya gusanga hari ku abantu vuko mu ntara bakaza gukora iki cyakoze akankwereke abantu nkamwe mwe kavukiye zananiranye tugane ku musozo uruganiro ngenda gukatiye bro wowe nabwo buneye nabushoze ufite urumva wowe uri kugivugana na ba super manager nabushoze ufite ngera ushaka kunyandikira cyangwa ujye kuri Mike Mobile Fish uzasanga cyangwa se kuri Z Entertainment fato ngiye mvuye no mu biganiro byanyu.